Guhera uyu munsi nta nubwo uzongera kuva hano wambesire, uzongera wambesire, uzongera no. Urashize noneho. Zuzu, uzi ko uri idage? Hmm? Ni gute? Urakoropa? Ukuntu ibyana ku ishuri bikwemera mwana? Oya, uri idage. Reba nk'ukuntu ejo bundi wakubise akarimu none murakoropa pe. Iyi kadage iri kuza igukoraho niyo kwana. Urashize noneho. Ngo iki? Ngo yagize ati Uyu nguyu turamwemera ku ishuri. Kuko ejo bundi yakubise akarimu. Akubita n'abarimu. Hey! Akubita abarimu, ibindi ni ibiki akora ku ishuri? Uva atereta ubwana bw'abandi, yirirwa azana amafaranga tukayarira. Reka genda, n'amafaranga arayazana mukayarira? Arayazana. Ejo bundi twariye indobo y'amandazi. Indobo y'amandazi mwarayiriye? N'ibidonyo byari hirya kwa Kaberuka. Kwa Kaberuka. Amafaranga mwarayariye. Ese mwana, kubona uyu mukozi w'iwanyu afite ivogonyo, wamukojejemo udushyi tubiri nka twa tundi wakojeje muri animateri? Animateri nawe yamukojejemo ishyi burya. Yiba ibigori byo ku ishuri. N'ibigori byo ku ishuri arabyiba? Yego. Niwe yirirwa ahinga ku ishuri. Uyu nguyu turamwemera cyane. Ibirahure yabimazemo, intebe yirirwa zikataho. None wari uje kumureba ngo mugehe? Naje kumureba ngo tujye kuzana kiriya gitoki twari twapanze kiri kwa Kamari. Uyu munsi ntabwo arajyayo, ntabwo arajyayo. Uyu munsi ntabwo arajyayo. Ariko wa mukozi we, kwari kumva ufite ivogonyo? Wowe igihe ugiye kutaragira uyu munsi, ariko uyu munsi ntabwo urajyayo. Sha, umuntu ategekwa n'abayaya b'iwabo we, sha warasaze, sha reka nanigendere. Kumbe ku ishuri ugenda urabwira ngo ngende umuyaya? Papa, reka reka, wa muntu nta n'ahantu na hamwe muzi. Rimwe, kabiri, gatatu, mbone wamukurikiye. Ntabwo kuri nta n'ahantu hamwe muzi. Rimwe. Ni ukuri ntaho nzi. Kabiri. Nta n'ahantu muzi na hamwe. Gatatu. Urashize noneho. Ngo ndi umuyaya njyewe? Reka reka, ni ukuri nta n'ahantu muzi. Uzonge, uzonge, uzonge. Nta hantu muzi ariko. Muyaya nini? Ni ukuri papa, nta n'ahantu na hamwe muzi pe. Nta n'ahantu na hamwe muzi? Wapfira baba. Ngaho nsobanura ibya ba animateri wirirwa ngukozemo iyi. Yewe, ko nagutumye kwiga, nagutumye kwirirwa urwana na ba animateri? Kera nta hantu na hamwe muzi. Indezi? Uri hamwe. Ubwo uri kumva ibintu byose ambwiye, mu kanya uhoze uri kunsimbukana turi gukoropa, ugashaka no kunkubita. Waruze ngo ntabwo bizamenyekana, waruze ngo ntabwo bizamenyekana, ntabwo waruze ngo bizamenyekana. Papa, nta hantu muzi pe. Muzi cucu abo bakobwa b'abandi, ngiye ko nagutumye kwiga, nagutumye ngo ujye ugenda ngo ujye muri ubwo bukobwa wanjye. Ariko papa, nawe waterese mama nk'umunyeshuri. Ubwo utangiye kumenya n'igihe natetenye kutarabaho wambesire. Ujye wumva iyo abantu bashaka kunanirana, iyo ushaka kunanirana ni uko nguko umera, ni uko nguko, ni uko nguko. Ese mama yabimbwiye. Okay, ubwo rero njyewe ni njyewe ugomba gufata umwanzuro uko mbishaka. Guhera uyu munsi nta nubwo uzongera kuva hano wambesire. Ntuzongera wa mbesire, ntuzongera. Noneho nimba uri umugabo wihambura aho ngaho, sigara ubwejagura. Urashize noneho.